Yego musaza isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato musaza mukuru w'abasaza kuko nta mukuru utagira mukuru we abukuriye nawe ni benshi cyane tubahaye ikaze ijambo ni iryanyu murakoze cyane nyakubahwa perezida kandi tuba turi kumwe namwe gatanu kuri gatanu tubaye kimurongo mwiza namwe mutorereyo murakoze cyane imana ikomeze kubayobora no guha umugisha yego yego murakoze nyakubahwa perezida namwe murakoze cyane ntabwo nshobora kuva ku rubuga washyizeho yego yego ntukaruveho hamaho amarezo ashinge imizi anashingamare anatengamare kandi ndakwemera pe kandi ntugire nkwihanganishe ibigeragezo byose wanyuzemo yego nta gahora gahanze murakoze cyane uzahembwa na rubanda nyamwinshi by'akarusho wongere uhembwe n'uhoraho yego yego uwiteka uhoraho azaduhemba ni haha niho ruzingi ariyo mana ya twese ntabwo rero nshobora kuva ku rubuga ntukaruveho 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 uzahameho musaza murakoze cyane rwose tuzabikemura ibyo bapfa byose tuzabikemura musaza kuko y'abakuru bahagurutse abakuru bakemura byose murakoze cyane mwihangane tuzabikemura twari gaseko ipasi ishushe twararahiye